umunsi mwiza w'abamama harya sejo. Iyi filime bayise The Mother. Umubyeyi w'umumama. Kano gafilime bantu banje, nimba utaranagura bonema, gura bonema kano gafilime mama wawe ejo azabashe kukareba. Kuko iyi filime bayise Mama. Rebe. Iyi filime. Where's my baby? Mwana wanjye ari. This is FBI time trying to cut a deal for yourself. Wagishije cya FBI ari kugerageza kureba ko FBI hari icyo yagufasha. None abayejenti bari ngo FBI bapfuye. Ikiganiro no tugiye kugirana kiragendera ku mahame yacu ibyo dushaka. Alvin na Hector Alvarez baracyari hano hanze. Njye nawe twebi turabizi ku buryo bwonyine warinda mu mwana wumaze kubyara. Ni uko waburirwa irengero. And if I don't, ninabikora bazakubona. We ni umwana babica. Uyu mugore baramusaba kubura. Ugiye kubura umwana wanjye. Ngiye kuba mbuze uzamuha abantu beza bamurere. Asize umwana we nk'umubyeyi. Umwana wanjye uzamurinde. Nagira ikibazo kiba uzamenyeshe mwere ku tuntu nikorera. Robe umwana baramushimusa. Wari ubizi ko nzamenya ahantu wihishe. Uri uku kwa gatanu. Amabanga yamaze kumenyekana ahantu ndi. Ibanga yari yarahishe ry'umwana we ryamenyekanye ko afite umwana. Barashaka iki? Barashaka njye bari gukoresha umwana barashaka kwihorera kugira ngo bangereho. Umwana ari hehe? Rebe. Jennifer. Iruka. Right, icyo ugiye gukora ni iki? Ubu ngiye guhunga mbe nihishe, mbe ndinze umwana. Ugiye gutwara? Mfite imyaka 12 ariko nta mwana ufite 12 utwara. Fayo utwara imodoka wa cyana. Reba filime. Njye ndashaka kujya mu rugo. Ntabwo uri mujyi wanyu utarabanza kwiga kwirwanaho wa mwana we. Mama atangiye kwigisha umwana kuba sniper. Unera ubwoba nagiye ngo urebye ngira ubwoba. Kuri inshuro ntabwo ncika. Watwitse isi yacu yose kubera akana kawe k'agakobwa? Yego. Yatwitse isi yabo kubera umwana we w'umukobwa. Tumwicanye. Tumagambo hano. Kubera kano kana? Yego. Tumwicanye. Ariko nanone ndi umumama, ndi umubyeyi w'umumama. Ariko urabona ukuntu akura amashyiramo ati ndi umwicanye. Ariko nanone ndi umubyeyi w'umumama. Nanakwemera ngapfa ndi kurinda umwana wanjye.